Muraho. Muraho neza, ninde tuvugana? Dukeneye imihirimbiri iza tukavaringira inkuru. Murasetsa rwose. Ngo mukeneye iki? Imihirimbiri. Nyakubahwa, mwirinde rwose iryo zina riradusebya. Okay. Ni inkuru ki? Inkuru ntuzi se inama tumazemo iminsi? Yego. Imyanzuro yayo rero iraza gufatirwa muri affaire ya Dina iza kurangira uyu munsi nimugoroba. Dina? Abantu banjye rero si imihirimbiri, ni abanyamakuru. None se bambwiye ngo mpamagare, ndi kubisoma ngo mpamagare imihirimbiri. Niko bakubwiye? Ngo kandi bagomba kuza bambaye neza, banigirije, batanuka mu kwaha, batanutsa n'inkweto. Kandi baza kare, bataza kuza abandi bicaye bakaca hirya no hino, bona kandi bambaye nabi. Nta kibazo, barahagera rwose. Urakoze cyane. Twohereze imihirimbiri nk'ibiri, imwe ifata amashusho, indi ifata amajwi. Yewe n'uwandika naze. Reka tudafite iyo mihirimbiri ntabwo ubutumwa bwacu bwagira aho bugera. Byose abayobozi bawe barabizi, bajya babizirikana. Ntimuzongere rwose kutwita imihirimbiri, naho ubundi ntimwakadukeneye. Mumbabarire, ndiga ndi mushya, nasanze babita imihirimbiri nkigenda nasize aho kuri Radiyo Rwanda abanyamakuru, abandika muri New Times n'abanyamakuru. Ni iby'imihirimbiri yewe ni iby'ubu rwose, ntabwo bibahesha icyubahiro naho ngaho mwicaye rega rwose. Keretse niba ntegeka, naho ubundi gukomeza kubita imihirimbiri ntabwo nzongere. Gatashaka ko dukorana neza, imihigo y'ikigo cyacu ikagaragara hirya no hino mu gihugu. Ubutaha mu nama y'imishyikirano tutazazura. Ugize uti mutazagira mute? Ndavuga tutazaba abanyuma. Mufite ukuri. Ngaho twohereza amazina y'izo mihirimbiri kuri imeri. Urongeye kandi? Mumbabarire, amazina y'abanyamakuru. Sawa. Yego. Sawa, ndabohereza. Sawa, musohoze bosi wanyu. Ndamusohoza. Turamwemera.